Hashimwa dukunzuru tagira akagero, n'umwana w'intama w'Imana, yambaye kamere muntu ngo aducungure. Uwo ni Kristo umwana w'Imana, yarababajwe bikabije kubwacu, arabambwa hemukirwa azira twe. Menya amaraso ye y'igiciro kubwacu, atitaye ku cyubahiro yarafite. Yagize umutima w'imbabazi, yemera gupfa ngo tubone yagize umutima w'imbabazi, yemera gupfa ngo tubone tubeho. Yamenya amaraso ye y'igiciro kubwacu, atitaye ku cyubahiro yarafite. Yagize umutima w'imbabazi, yemera gupfa ngo tubone tubeho. Yagize umutima w'imbabazi, yemera gupfa ngo tubone tubeho. Twakuye indirimbo z'amashimwe, umusaraba yabambweho niho twatuye ibyaturemereraga. Mu maraso yamenye niho twogerejwe n'ibyaha byacu. Mu maraso yamenye niho twogerejwe n'ibyaha byacu. Kubw'aya maraso namenye Imana, kubw'aya maraso nahawe agaciro, kubw'aya maraso nahawe agakiza. Ayo maraso yabaye ubuhuza w'Imana n'abantu. Urupfu yapfuye rwaduhaye kubaho.